Reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize kugubwa neza mwese mubana natwe umunsi kuri mu makuru ndetse n'ibiganiro tubategura tukabagezaho umunsi ku wundi twibanda ku makuru ya hani wacu mu Rwanda ubwo ndavuga muri siporo mu mupira wacu twarebera hamwe amakuru ariho aravugwamo mu bice bigiye bitandukanye mu nguni z'umupira w'u Rwanda mwanya turaza kwinjira muri ekipe ya Rayon Sport niyo yakomeje gutitiza imbuga nkoranyambaga mu buryo bugiye butandukanye ekipe ya Rayon Sport iri kugenda yubaka ndetse ishaka intwaro irashaka kongera amaraso mashyashya muri ekipe ubundi ikazaza ari ekipe ikomeye kandi itwara ibikombe muri ekipe ya Rayon Sport hakomeje kugenda havugwamo amazina menshi agiye atandukanye gusa icyo ugomba kumenya ayo mazina yose siko yose agomba kuza muri ekipe ya Rayon Sport ekipe Rayon Sport ikeneye abakinnyi batatu bonyine nimba nibuka neza hamaze kuvugwa amazina agira kuri atandatu cyangwa arindwi ariko muri ayo mazina yose agomba kuvamo amazina atatu yewe hariho na yamaze kugira ku meza y'ibiganiro harabo byamaze kugenda byanga niyo mpamvu uyu munsi tujye kuganira kuri deal cyangwa se nyine kuri transfer ya Rishari Bazombwa Kilongozi igeze he ari nayo mpamvu byaje guhereza amahirwe uwitwa Mugunga Yves ibya Mugunga Yves byo bimeze bite amakuru amuzana muri Rayon Sport kuri uyu munsi wo kwa gatandatu twagerageje kugera indani tugerayo turareba batubwira amakuru menshi agiye atandukanye gusa nanone ku mbuga nkoranyambaga haba hari byinshi kandi bigiye bitandukanye gusa hano n'umwihariko amakuru abavugwa muri Rayon Sport na handi ugenda uyakura cyangwa se ngo uyasange nimba ari ubwa mbere udukurikiye wibukurebe munsi ya video ukande kuri buto itukura ya subscribe ubundi ukomeze wibanire natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro bya sport tubategurira Rishari Bazombwa Kilongozi byagenze bite kugira ngo Rayon Sport ize ive nyine ize kuba yava muri iyi diru yo gushaka uyu mukinyi ese byatewe n'iki ese Mugunga Yves we amakuru amuzana muri Rayon Sport bimeze bite muri Murera kuri uyu munsi wo kwa gatandatu ni guhateganyijwe ibiganiro bya nyuma muri nyine Rayon Sport iri buze kugirana na Amis Cedric wenda byo tubifitiye umwanya wabyo uhagije turakomeza kugenda tubibatangaza n'ese tubaviri muzi ni muzingo ku munsi weje nibwo twababwiye ko kuri uyu munsi ari bwo president wa Yesu Jean Fidel rwose nta gihindutse aricara ku meza y'ibiganiro na Amis Cedric bakagira ibyo bumvikana dore ko Amis Cedric we yamaze kubatangaza ko aje gufasha ekipe ya Rayon Sport ataje kuyikora nyine kuyikoramo nk'akazi kuko ari nk'akazi Rayon Sport ntabwo yabona amafaranga imuhemba nibyo kandi koko nibyo kuko ikipe akubutsemo cyangwa se yari akinira yamuhembaga hafi miliyoni 30 z'amafaranga zirenga ya buri kwezi urumva ko n'umusore amafaranga y'ukwezi rwose ashobora kuba yahemba payroll yose ya Rayon Sport ndetse akabaha na prime y'imikino batsinze muri uko kwezi kandi akagira utundi asigarana two kwiyestara mu buzima busanzwe umusore n'umugabo ufite amafaranga afite ubwatsi mu yandi magambo ni byinshi babiriho biravugwa hani wacu mu mupira w'u Rwanda mu ni zigiye zitandukanye nkuko nakomeje kugenda mbibabwira mbere yuko twerekeza ku bya Rishari Bazombwa Kilongozi kuko kuza muri Rayon Sport byakomeje kugorana kandi niwe wahabwaga amahirwe ndetse mu minsi yasize byavugaga ko rwose ngo nibigendanye no gusinya igisigaye ngari ikibazo cy'igihe ngo ibindi byose byaba byamaze kugenda birangira reka mbanze rero nkuvire imuzini muzinga ikibazo cya Mugunga Yves cyaje gutuma nyine atumvikana n'ubuyobozi bwa Kiyovu Sport mbere yuko twerekeza ku makuru amuzana muri ekipe ya Rayon Sport reka nkubwire kuri aya makuru yizewe ahamya ko rudahizamo Mugunga Yves yishyuwe sheke itazigamiye n'ubuyobozi bwa Kiyovu Sport mbere yo guhura na APR Football Club yahozemo bituma yanga gukina imikino ibiri nyine yakurikiyeho yasoje igice kibanza cya shampiyona hari ku mugoroba wa tariki ya mbere ukuza 2023 ubwo Kiyovu Sport yiteguraga guhura na APR Football Club mwiherero urucaca ine ntihagiyemo rutahizamu Mugunga Yves ndetse na kapiteni Niyonzima Olivier Sef aba bombi bashinjaga iyi ekipe kutabishyura imishahara y'amezi atatu yari ibarimo kuri Mugunga Yves we hiyongeraho miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda yasigaye kuri ebyiri yatanzweho ubwo yavaga muri ekipe nyine y'ingabo z'igihugu imishahara nticyari ikibazo cyane kuri we rero aba bakinnyi bahamagawe n'ubuyobozi bagira ibyo bumvikana ko bari bubahe maze nabo binjiye ngo nyine nabo ngo binjire mu mwiherero ari nako byaje kugenda kapiteni Niyonzima Olivier Sef yishyuwe igice cy'umushahara w'ukwezi kumwe kingana n'ibihumbi 500 kuri muri 700
asanzwe ahembwa ku kwezi maze aremera ajya kwiherera nyine hamwe n'abandi. Mugunga we yahawe sheki abwirwa ko ubwo hari mu mpera z'icyumweru bigoye kuyibikuza kubera ko banki zo mu mujyi wa Kigali inyinshi zitakoze muri ayo masaha nyine ngo yayibikuza bukeye. Rero aho hari ku munsi w'umukino byatumye uyu musore agera mu mwiherero saa 5 umukino ari saa 10:00 nyine bukeye ku cyumweru. Mugunga yagiye kubikuza isheki asanga banki iramuhamagara nta mafaranga hari, mu yandi magambo nyine itazigamiye nta mafaranga ari kuri banki. Byatumye uyu rutahizamu afatwa n'umujinyi ukomeye cyane ntiyongera gukinira Kiyovu Sport kugeza ku mpera y'igice kibanza cya shampiyona. Reka nkubwire ko nyuma y'umukino uheruka gukinwa banganyijemo na APR Football Club igitego kimwe kuri kimwe, yagaragaye mu nyine niwo mukino aheruka gukina ndetse yagaragaye n'uwo batsinzwemo na Mukura Victory Sport ibitego 4-1 tariki ya 6 Ukuboza ari nawo wa nyuma yakinye. Yasibye uwo batsinzemo Etincelle ibitego 2-1 tariki ya 9 Ukuboza ndetse n'uwasoje imikino ibanza ya shampiyona banganyijemo na Rayon Sport igitego kimwe kuri kimwe tariki ya 12 mwaka Ukuboza 2023. Amakuru yize wagera kuri Verite TV rero yemeza ko uyu mukinyi yashatse kurega Kiyovu Sport mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha riba ariko aza kubuzwa na bamwe mu nshuti ze. Ibi rero ngo byaje kumutera umujinya mu buryo bukomeye cyane ngo ubu ngubu ari harifuza kuri uyu wa gatandatu tariki ya 16 z'ukwezi kwa 12. Amakuru agera kuri Verite TV yuko ngo uyu musore Mugunga Yves ngo yabayegerewe n'ubuyobozi bwa Rayon Sport ngo bukamuganiriza ngo bityo rero ngo akaba yifuza gusesa amasezerano na ekipe ya Kiyovu Sport ngo kuko ntabwo yishimiye kuba ari muri ekipe y'urucaca yambara ubururu ndetse yambara icyatsi ndetse n'umweru, ngo akaba ashaka kwizira muri ekipe yambara ubururu n'umweru rwose, ngo arashaka gusesa amasezerano yemwe ngo hakarebwa uburyo ngo yahabwe iyo rekritoma yasigaye ubundi iby'imishahara bamurimo ngo akaba yabibarekera ngo ubundi akaba yakwigira muri ekipe ya Rayon Sport. Ngo yamaze kumutera imboni mu buryo bukomeye cyane, reka dukomeze tubihanga amaso, reka twerekeze kuri Rishari Bazombwa Kirongozi. Kuri Rishari Bazombwa Kirongozi rero ekipe ya Rayon Sport ngo yakomeje kugorwa cyane n'ubuyobozi bwa ekipe ya Kiyovu Sport kuko ngo bo barifuza miliyoni zigera kuri 40 z'amafaranga y'u Rwanda nyine kuri uyu musore Rishari Bazombwa Kirongozi gakaba yakwerekeza muri ekipe ya Rayon Sport. Rero ekipe ya Rayon Sport ikimara kugorwa mwubwo buryo atangiye gutekereza kuri Niyonzima Olivier Sef ndetse ngibiganiro byaba bigeze kure ndetse itekereza no ku musore Mugunga Yves ngo ko hari icyo yaza gufasha muri iyi ekipe yambara ubururu n'umweru rwose. Ngendanye na Rishari Bazombwa Kirongozi ngo na APR Football Club yaba yateye imboni kuri uyu mukinyi, bityo rero amahirwe menshi kuri Rishari Bazombwa Kirongozi nkuko byari byanavuzwe mbere yuko yerekeza muri Kiyovu Sport, bikaba bivuga ko rwose ngo yaba agiye kwerekeza muri ekipe ya APR Football Club nubwo na Rayon Sport itarava kuri iyi diru nyine yo gushaka Kirongozi. Nubwo nyine Kiyovu Sport ngo yakomeje kugenda igorana mu buryo bwayo kandi uremereye cyane, ibyo bikaba byatumye nyine Rayon Sport isa nkaho ibigendamo biguru ntege ngo ndetse na APR Football Club yawe yatangiye kumutera imboni. Ni byinshi biraho biravugwa hano mu Rwanda muri za transfer mu ekipe agiye atandukanye, gusa nanone muri ekipe ya Rayon Sport umutoza Wade nta gihindutse aragumana n'iyi ekipe. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimira.